inkweto nambaye njya gufata umugeni naziboneye mu nzira. Wambaza se wari wavuye mu rugo ujya hehe ngiye gufata umugeni nyine? Utise ko iki wagiye nta nkweto wambaye? Nari nzi ko ndi bugereyo nazibonye. Cyo ngibyo se yewe ukuntu mbana n'Imana kuva nakizwa kugeza n'umunsi wa none, mfite kwizera kwanjye bwite kwihariye Imana yanyihereye, ntarahura n'umugeni ngo mbone ngenza akamambiri. Ntabwo Imana irakirira. Gora sinyikondana sinyikamira mu kitoze Michel inkweto ziribuze. Ngira abahungu ni mujye mu modoka se kubuhamya buje ndagira gute? Ubu se ndi igica ryari? Ngira abahungu turi bujyane mujye mu modoka sha tugende. Afite ibinyagwa by'ibikamambiri byagiye birasaza. Noneho utudushumi tubiri mureba tuzi imbere hangaha. Ntimutureba? Kara duhuriraho kamwe gacurika. Murakareba? Kaba karagiye gapfuka. Kabande gupfuka ya nkondo yo munsi ivaho. Ndagenda ntiri igikwasi. Nunda gacengeza igikwasi ngitambikamo. Imaze kugitambikamo uko ngenda kikagenda kikarya. Nako kandi kandya amano yanjye ahoraga yasamye atya. Kubera iki? Kubera ko umushumi mbese nambariye hakabaye tubiri. Ngero rwo nshyiraho ibirere by'ingabo byo mu rutoki. Nizo kamba mbiri nasohokanye njya gufata umugeni. Ipantaro nyifashe gutya. Zaburi ya mbere. Ku bantu tubonanye uyu munsi bambonye uyu munsi, amazina nyine nayo ngayo ni Pastor Michel Zigirinshuti. Nakijijwe muri 79 mu kwezi kwa 8. Hanyuma nshaka cyangwa nshyingirwa muri 88 mu kwezi kwa 7 23. Muri 89 mu kwa 11 ku itariki ya 6 njyara umwana w'imfura umuhungu wanjye mukuru. Mfite umugore n'abana babiri ubu ngubu. Muri 93 njyara ubuheta. 95 njyara ubuheture. 97 ngira bane kwezi kwa 10. Muri 2 mbyara umukobwa wa 5. 2002 mbyara umukobwa wa 6 mu mbyaro. 2004 mbyara umuhungu wa 7 mu mbyaro. 2007 mbyara bucura. Mfite abahungu 5 n'abakobwa 3. Mfite n'abakazana 2 n'abuzukuru 3. Nababyaraga mu maganya menshi ariko aherekejwe n'amasezerano menshi. Aya ntago mubyumvise. Api. Ntago muraje. Beaucoup de lamentations mais accompagnées par beaucoup de promesses. Amaganya menshi ariko aherekejwe n'amasezerano. Uburyo Imana yambwiraga umwana nzabyara uwo ari we ikampa n'amazina ye, twabyaye uyu nguyu. Twabaga turi ku kiriri, yambwiye uwo tuzamukurikiza nuko azitwa. Uyu munsi wa none ikintu imbwira ko umugisha wanjye n'amasaziro ngo n'abana banjye imbwira kandi zabisohoza, kandi abazaba bakiriho muri mwebwe nzabibabwira, kandi nzabibwira atari amagambo gusa, nzaba mbibirika. Ni ikintu nzi neza ko Imana itabeshya. Ubwo buzima abana banjye bavukiyemo bwari bwa buzima bushobora kurara ubusa icyumweru cyose. Igira iminsi ingahe? Amajoro se. Ayo yose rero agukora ku muntu. Korera Imana iratangaje. Iyo minsi imeze gutyo umuntu akayisamamo inda. Cyangwa umuntu akayitera. Ugite gutyo. Umuntu akayitwitiramo. Umwana akazavuka. Abana banjye bose kuva ku mfura kugera kuri bucura nta wanywesheje bibero.
bonse nyina kandi nyina ntiyigeze ayabura. Agize umugore wonkeje abana arabonsa bagahaga gasigara yikama hasi. Ni ubundi bwoko bw'umugisha. Haleluya! That's kind of blessings. Ubundi bwoko bw'umugisha mutari muzi. Tari ukwiga no kwambara ingofero. Tari ukubaka ahantu hazwi. Tari imodoka kugendamo. Ubundi bwoko bw'umugisha. Imigisha yo mu mabere yanditse hano. Bibiri. Mana nishimwe. Ubwo bukene bumeze gutya Imana ikagutegeka kubyara. Ibyo byari tegeko. Ko ntabwo narinjije yabyara mu bujiji. Sinari umuswa wabyara mu buswa. Ariko numviye Imana. Oh haleluya. None ubu ngo makuru y'abana banjye. Ruku. Uza makuru y'abana banjye se? Nyakubwire neza. Abana banjye bose kuva kuri uwo mukuru ukagera ku muto barize kandi bariga. Ubuhinde Iyerika umukobwa wa kane rundi yarambaye yambariye Serena hariya ntibiro byabereye. Umuhungu wa gatatu ari hanze barumuna babo ari masogonderi. Nta muntu iwanjye utiga kiretse nyina. Orohase mworohese muntware gahoro mbabwire ibintu. Ubu si umugisha akenshi ni cy'abantu baba biganyira. Azigati azigaye. Ndetse mbabwire ikindi. Umunsi umwe ntiri imodoka. Ngo njye ntayo nagiraga icyo gihe. Kandi ntiri imodoka nini. Ko ntabwo ndi wa muntu watunga Karina cyangwa Corolla. Oya. Ngushaka izasura mbaya batera intebe gutya nk'izo mu rusengero cyangwa amarandu kuruza maremare cyangwa amapatro. Nabwo nkatendeka kandi. Yewe n'abana banjye twenyine. Turahaguruka turagenda tujya mu Mutara. Zeko muhazi. Ya Mutara mureba nitwe twakandagije y'inka bwa mbere muri 1969. Yes, kwa bahemba. Murahazi Mutara? Ninde uzi kwa bahemba? Kijya kiraro ujye ubona kibiyenze byakuze kiba kuba bahemba. Ni cya Mahata. Ari Mahata mvuze ni dato. Urabyumva? Inka zamanutse uzimbaje amazina nazi kubwira ko nazibuka. None ejo bundi ndabafata rero mu minsi yatambutse bose nta numwe wari wagashaka. Uwo muhungu mukuru yaragize nk'imyaka wenda nka 19 ndibwira. Ashyira mu modoka bose. Ndabajyana nkazageza zikiri bugaragara mazaje kubaza kizirakome. Bava mu modoka. Noneho ikintu cyantangaje. Duparitse mu ifamu abana barimo bava mu modoka. Nanjye ubwanjye ari nkisi ubabyara wabajyanye. Nta mushyi turimo. Ntiryo nkibaza niba abo bantu bavuye mu modoka nabajyanye. Uko bavagamo ukajya ngo nabava mu ndege. Bavamo bamanuka bavamo abana barimo barava mu modoka imwe cyangwa. None abantu bari hakurya batarimo batagomba kuza mu ifamu yanjye kuko ntawe nari natumiye. Abona bose barimo barumirwa kandi naribona ahantu bari hari ahantu nareba. Hanyuma abana b'abahungu ndaberekane ngira ngo mwabibonye yuko wakunda umukobwa wese namukwira inyana ebyiri z'inzungu. Wabyumvise?
kamuha n'iya gatatu yo kumutekesha. Mwabibonye bati sinzumve hari ahantu mwateye inda mu gasozi. Bavuga nti murye umwungu, iyo mugenda museke musheke mushinyike munezerwe mukiri ibyo mukina mukiri gitana, ariko icyitwa inda we. Ukunze umukobwa azamunzanira munyereke mu mukwere, kandi kumbabwira n'ukuri nta mwana wanjye wikwera. Ibi ngibi sinyube ko hano hari abahicaye bibaza aho bazakura inkwano. I know, ndabizi kuko nta mateka twaciyemo, ariko ubwo ngiye Imana bampaye nkaba nkiriho niko nababwiye cyo mu kiruhukiyeho rwose nti ebyiri z'inzungu mwese. Nuko ntabwo ngo nose twigwe pa mwebwe se ntabwo mubiswe nzo nzabigenza nango. Buri muntu nzamushingiza wenda nka miliyoni nk'eshatu zivuye mu nk'eshatu. Birangiye tuzamutse tuva iyo mu Mutara, rero n'urwuri tujya kuri Muhazi hano iwacu hepfo hariya kuri Muhazi ahangaha mu karere ka Gasabo. Ndajyana ku isambu aho ibyo byose bikomoka, aho inka zo nka zagiye ziturutse. Abazengurutse isambu ndabazungurutsa nk'abayitera intambwe. Dusoje ndababwira ntumva, barabibonye bati ubu aha hantu tuzengurutse koko ikibanza cya 25 kuri 25 kimwe mu mujyi bakata, kimwe hano mu mujyi bakata, buri muntu mwabonye ko gifite mwabahungumwe bati nuko rero naho muzubaka harahari ntawe uzibaza ku kibanza. Ibyo byose wabizunguruka mutyo n'abana wabyaye mu maganya. Ndashaka kubabwira ko Uwiteka azi ibyo yibwira azabagirira, kandi muhumure si bibi ni byiza. Abibabwiriye kore mu mutima w'ibyo muzabona hanyuma. Kuko n'ubu turahangaha uwabwira ngo subiza umutima n'ibitekerezo inyuma wiyibuke. Yego uko wavutse naho wavukiye nuko wakuze n'ibiro wapimaga, hanyuma urebe uyu munsi aho ugeze, ubwabyo wasanga ari imirimo itangaje y'Imana. Amen. Imana ishimwe cyane. Zigira inshuti Michel n'uwo nguwo Apollinaire banje kuvugaho ngo wakoze ubukwe ngo nta buriri, ngo ntaho kuryama, ngo gira inkweto nambaye njya gufata umugeni naziboneye mu nzira. Wambaze se waravuye mu rugo ujya hehe ubwo? Ngiye gufata umugeni nyine. Utise ko iki wagiye nta nkweto wambaye? Nari nzi ko ndi bugereyo nazibonye. Cyo ngibyo se yewe ukuntu mbana n'Imana kuva nakizwa kugeza n'umunsi wa none, mfite kwizera kwanjye bwite kwihariye Imana yanyihereye, hano uwo nabwe ngo nawe nakugira. Kuko sinajya ntabwo najya kwihugura umuntu. Na Yeremiya ajya kwandika yaravuze ngo niba ufite kwizera kwigumanira. Niko yavuze. Itariki y'ubukwe yageze mfite costume narayenza nyine mugoroba kwa gatanu. Amafaranga iyo costume yavuyemo habashije kubona agashati k'umweru k'amafaranga 150. Havuna agakaravate ka 70. Niko kaguraga. Habasha kubonekamo amasogisi ya 30. Michel ndataha. Nabiguri hano mu mujyi wa Kigali, ntaho iwacu kuri Muhazi. Buracya ko gatandatu gufata umugeni ragera. Umuntu wemeye kuntwara baramwishe muri jenoside, Imana ibagirire neza bababarire. Azana Mazda yiparika aho ngaho, isaha yo kugenda iragera nta nkweto ndabona. Icyo ni gishobora gutuma mbwira Imana ngo yakererewe. Ntago kuba imodoka ije kumfata ihageze
bivuze ko Imana yakereranywe inkweto. Ngiye gukererwa kw'Imana mbyita kugera kwa data bukwe ntarabona inkweto. Ntabwo mubyumvise? Le retard ku Mana yanjye nuko ngera kwa data bukwe ku mugeni ntarabona iki inkweto, nibwo yaba yakererewe. Naho ubundi ntaragera iw'umugeni. Il y avait encore du temps. Oui, c'est comme ça. Ntarahura n'umugeni ngo mbone ngenza akamambiri, ntabwo Imana irakererwa. Rero sinyikondana sinyikamira mu kitoze Michel inkweto zibuze. Ngira abahungu ni mujye mu modoka se kubuhamya buje ndagira gute? Ubu se ndi igice ryari? Ngira abahungu turi bujyane mujye mu modoka sha tugende. Afite ibinyagwa by'ibikama mbiri byagiye birasaza. Noneho utudushumi tubiri mureba tuzi imbere hanga. Nimutureba. Kara duhuriraho kamwe gacurika. Murakareba kaba karagiye gapfuka kabande gupfuka ya nkondo yo munsi ivaho. Ndagenda ntiri gikwasi. Nunda gacengeza igikwasi ngitambikamo. Imaze kugitambikamo uko ngenda kikagenda kikarya. Nako kandi kandya amano yanjye ahoraga yasamye atya. Kubera iki? Kubera ko umushumi mbese nambari yahakabaye tubiri. Ngerwo nshyiraho ibirere by'ingabo byo mu rutoki. Nizo kamba mbiri nasohokanye njya gufata umugeni. Ipantaro nyifashe gutya. Urumva ipantaro nakama mbiri rwazi ibikora hasi kanswe ngubu noneho. Abahungu bati woye nge basi ihangane basi hagira umuhungu turebe umuhungu umwe mu baguherekeza ufite nshyashya abari ugira ute uzi gutiza hanyuma wasigare basi. Uzi igisubizo nabahaye? Narabwiye ngo icyo kimeze nko kubyara Ishimayeli kuri Hagari. Ni igisubizo Imana idatanze. Uyu munsi wa none isi yikoreye ingaruka za Hagari na Ishimayeli gusa. Isi yose ubu turaviva les conséquences z'iyo mistake Abrahamu yagize ate yakoze. Ntabwo ntimujye mu modoka vuba. Hasoni murantiza kubera iki? Ubuse murantiza uyu munsi nitujya guca mwirembo mu ntize. Ninjye hano ntaho bukwe mu ntize. No. Mu modoka bagiyemo bikama biri byagenda bikuruye njyamo. Turamanutse iwacu, turaje inyagasambu kuri kaburimbo. Dukasa ducya hajya ku bitaro ahantu hari Sofia gutyo ku mwanda. Turaje kuri station, aho bitaro bagambye icya kintu cya mutukura kibongo kibizi bibi bisa nabi. Turaje no kwisumo, turaje na Rugendo. Aho kumbe cyagiye tugera inyagasambu hari umusore mubo turi bujyane utari yabonetse wakoraga ikibungo aba yaduhagaritse turamunirajya mu modoka. Tugeze neza hariya mubona abapolisi bari hapari kubikamye biharuhukira. Ndavuga atari ko ngira icyo mbabaza. Tugiye mu bukwe cyangwa tugiye kwima. Batse kwera iki? Kuki mutavuga? Kuvinya gasambu vraiment nta useka nta uca nta umira. Oroha wumve kuno. Hari umuntu usetse warize. Uzukuntu bamusubije baramubwiye Katarega nawe baramwishe mu ntambara niwe mbere best man. Akumuzije jenoside ibingi bakoze. Niwe best man wanjye. Baramubwira ati Katarega nawe urebye ku birenge bya Michel ntabwo wakongera kuvuga. C'est vrai ça. Iyo mpagaze ahantu hera usibye n'ahatara hasi nyambeshya n'ahandi hanswa. Oya no. Sinyambeshya nanga n'umuntu ubeshya wowe. Nanga n'umuntu ubeshya. Baramubwira ati nawe urebye ku birenge bya Michel amagambo yashirivuga. None ahita yibaza ngo Michel yasitaye. Bakatariga amaranzi. Umuntu twakuranye ranzi ibirenge byanjye.
ibirenge bitarwaye imvunda byaciye inzara ku gihe, inzara zose ziruzuye, keretse ubw'igikumwe nitemye ngo ndahinga ngo ndiga guhinga, mba ndarubajije n'isuka nshyashya y'umujyoyo pe. Atega matse Michel mu byukuri ko nta mvunda yarwaye, Michel ko nta mwate yagize, ibirenge byabaye iki? Abarahagurutse nababwiye ko twari muri Mazda ya minibus, abarahagurutse yari umuhungu muremure rwose, arenza gutya ibitugu, arandenza ibitugu ntabizi, abarebye ibirenge byanjye asura yikanze ati asanga harimo ni kamambiri koko. Nuko arabonga ati buriya se habaye iki? Gusa turagera kwa data kwa se yacyambaye kamambiri, ati niko yatubwiye ngo arize, ngo nuko yatubwiye ngo arize noneho nibwo yavuze ati ubu se iyi yaba ariyo mpamvu yantindije ikibungo mu kazi ejo nkabura uruhushya. Bati kubera ikize? Mfite ingwerano ya Michel hano, yikoze mu mufuka avanyemo ingwerano yanjye. Yego murebe namwe 88 yantwerereye ibihumbi 5. Nta note ya 5 yari yakabaho icyo gihe, inote nkuru nini mukuru w'izindi yari 1,000. Yes. Nta ya 2, nta ya 5, hari note y'1,000 nkuru gusa. Akaya 500 n'ijana n'iya 50 n'igiceri cya 20 n'ubwa 5 na karimwe. Amafaranga yampereje turimo duterera ku kakabuga dutya, muri hari haterera abatwara imodoka hamwe dufatira nka 3, hamwe duhindura dufashe 3 dutya. Tugeze ahantu turenza ahantu ha polisi kuri station nshyashya ihuzuye vuba, murahabona buryo harimo umuhanda hangaha witaka, ukaza ku kintu kimeze cyubatse nk'igisitoke, murakibona kibibate gusa. Urugero ni wo muhanda wa kera muri za 76 wajyaga nyine Kabuga. Ubu twese ndavuga mukatira hanga tugende muzamuke tungire kwa ahitwa kwa Mbambanya. Turagiye tugeze ku maduka, ngo mamodoka ne ngaho soka ugenza n'inkweto hariya. Mwemeze gufashwa ndaje ariko mwebwe mutantaga gufashwa kandi ari ngiye nyirabyo. Asohoka cyajya mu iduka, baraciriye, barageretse, baramanutse, baragabanyishije, barongeresheje, bagize barya. Bya 5,000 iragenda bikukana tu byose rwose, irabihitana rwose habe no kugarura. Barayishyuye bati nta kundi, barayinzaniye. Nangiye batangiye ati ngaho rero uko nshiye tuyibonye rero amasogese ntago ari nk'ibi byanyu musigaye mwambara nk'amasogese arimo. Ubu nubwo ubimbwiye ngo mbikore waba unshyize mu gihano ko amaranza ntandukeze nibyubu. Baraje bati ngaho rero turazibonye ko nta kugarura. Ubu se amasogese arava he? Ngaya ndayafite hano yewe ariko twebwe naye natuzingazi ndiko rimwe hangaha irindi hangaha, ndabaga nti ngiye kuko nanzi ko ndi bubone inkweto amasogisi naje nyitwa. Haleluya! Ubwo uzabaho we koza amasahane ngo nuko nta byo kurya. Ibiryo Imana bitanga sangahe? Aha nibyoherezwa ugasanga utogeje ibintu, uzaba usebye madame, uzaba ugayitse cyane imbere y'Imana. Ndarigisha kubana n'Imana nshuti za Kristo. Ariko reka mabwire Imana dutahe nta byenze. Ashe katuvuge Imana nukuganya. Ndagiye mfasha umugeni wanjye, turagiye mu rusengero, baradusezeranyije. Kudusezeranye birangiye, turapfukamye turasengewe. Turimo dusengerwa, mbwira Imana ijambo nta muntu waryumvise, n'umudamu nyine aryumvise, n'umushuma nta muntu waryumvise no. Nabwiye Imana ngo Mana wadusezeranyije akomeje kuvuga ngo ndi umutware w'urugo, ngo ndi umutware w'urugo, ngo niko biri byita, ngo umutware. Nanjye ubwo butware ndabuguhaye cyane rwose. Umva ndabuguhaye, untwarane n'uyu mugore n'inzu ya twese udutware. Narakubonye urimo urampamagara cyane kugukorera, kandi bavuzemo kujya mu bitsibo gushakira umugore ibyarya, kugihanga ahabereye isoko hose, aheza inyanya na heza ubunyobwa ngo njye njyayo.
ngo ni ubishinzwe ngaho ro nawe umbere umutware muri make nyihereza inshingano. Twarasohotse tugeze hanze habaho felicitation ngwino nkubwire baramfelicita batya umfelicita yose ati ntabwo tubashe kujyana iwanyu hari kuri Muhazi ariko mfasha akantu ntabwo tugera nayo sawa. Uyu nakagenda felicitation wanjye ya felicita madame ati felicitation madame ati Imana kugira neza ntabwo tubashe kujyana rero ariko nawe umfasha akantu. Marina agashyira muri sakame undi akamfelicita gutya. Muzi ko abantu bafista uwabo donc imiryango yaje y'umugore bafelicita umugore bakamwihera abafelicita Michel nabo siko bigenda wese ko byagenze aro ayawe yabikoga nande na pare ayawe sawa suko bigenda. Aha tukimara gusoza byose twinjiye mu modoka yacu tugiye dutashye nongorera madamu nti rero bila kukawia tutire dutinda mu bintu tubari tuyabare maye sibyo. Ubwo shoferi aratwaye ntazi ibintu turimo na shari wanjye ndagene mva mame tubare ingorane nsanga uyu si uyafite afitwe na Marene kandi yicaye hehe kuri ya ntebe inyuma hano. Si ibingibi byanyu mwicaramo shama ndega kavuyo nateje mba ndakebutse n'inyanti mbwira inyuma ntumva ubu nari nkibasha gukebuka. Ubu ni ikibazo ubu nagize igikanu nagize ibitugu nagize papa icyo gihe nari imeze nk'utu turepiye bano bana bari mu gufotorera mfite umutwe uteretse ku ijosi rimeze nk'irya girafe twiga. Imana irahindura ibintu mwe nimufate ko Imana ihindura ibintu byumva utabyumvise yure ntabwo namugenza mumenye ko Imana ihindura ibintu. Metero ebyiri z'uburebure ziraho kabiri nabyumvise ijosi rishukuye gutya nkagira kananga gatwe iyo nagashingaga ndyamye kagira gake urumva umva nkubwire kugira ngo ubyemere neza ubyumve. Nahoranaga umwase wanjye wo gushyira hano kugira ngo mbashe kuryama ku buryo muri cya gihe cy'ubuzima bavuga ngo inkwi zarabuze ngo ntabwo urwo gucana bataga bati murebere mu buriri bwande bwa Michel cyangwa bikunda harimo umwase wumiyemo kandi koko wabagurimo bakawucana batambajije najya kurya muri joro najya nkahirima nkasanga nta urimo agatwa kakanengo kagurya nkasanga ntawo okay nkahita nanjye nshaka umuhoro nkajya mu rutoki nkatemo mu byare w'insina mwana w'insina ukiri mutoye nkaza nkakira mwahangaha kugira ngo huzure none Imana yarahapakiye hateye inyama harabaye ntihakabe nta gituza cy'abasore nta maboko nta bizigira nta bitugu najya gutunangaha utu tugufa twitwa hanche mu Gifaransa utu murakizo batwita hanche mu Gifaransa utuyunguyungu utureba do ipantaro yose yanjye nambaraga narayizamuraga yarenga kangaho kumviguye ahantu nkiguye ahantu mu mukoki nubwo naho nta mukandara aho kantu kakayifata nga portement uto gutyo ikazi kagwamo hitya tukayifata hanyuma ubundi yitamfata ngashyiramo nk'ikintu cy'igishumi cy'ikirere nkajya kuvuga ubutumwa kandi za Karama Muyumbu Nyabubare Nyamatete Karenge Murehe hari hose n'ijya hirukanse irwa nko muri 1984 irutunga n'ikinyinya mukavure n'ikayanga njya hirukanse na 5 twakoreye Imana sha ubi kintu nshaka n'ingorano gusa nabindi nkumbeshya ibindi iby'inzoga iryoshye yaje mvana iby'inkumi n'indirimbo yadutse tukabutindi habye nkeneye icyo nshaka ni iki ni ibihembo haleluya ubu
ubu ntumbiriye ikintu cyitwa ibihembo gusa. Ibihembo ubu ni ibihembo gusa. Mvanaho ijipo ngufi, mvanaho amaribo n'amaguru n'imfundiko. Kuri njye ibi byataye agaciro. Ikintu kimwe imbere n'iki? Ni ingororano z'abakozi. Kandi ntabwo nzagwisarisha, ntarasarura n'ukuri. Ntabwo nzagwisari. Ndakomeje mu izina rya Yesu. Nakebutse nti mare Bless yabaro yampereza hano. Abangira ibwiza rya gisirikare n'igisure n'icya gisirikare arabara. Barampereza. Ayabo nayange byose turahuza. Nanjye pare wanjye ari inyuma ho ngaho. Je nari yibariye. Nende mwe ntibarayo bagushize mufuka nabo. Bamuhereza hano mwereke. Ndaje mbabwiye ko twageze hamwe twaguze inkweto. Yego? Twageze hahandi twaguze inkweto tumaze kumenya ahara yariyo. Tuba tunyuze totale. Nubundi aho twaguze inkweto tunyurayo. Nongora umuntu ni genda ungurireyo kamatera wumve. Nyamara ndashaka kubabwira ko ya mafaranga nayo yahuye na matera habe no kutugarurira. Ibintu by'Imana byarantangaje, biza nka serumu, yo serumu kubaganyuka yongera ngo wabonye igenda gahoro irakwica. Zireshya yongera. Irakimanuke kwa kundi. Dore rebera nawe ra. Dore kandi umuntu yarebye yano ngo dore. Dore. Arahumekera hejuru ko ngo do. Hariho n'umuntu wihuta akabarya atako nk'iyisera mu byukuri yazatuma umuntu azanza mukavuba koko. Mwagiye mukongera umuntu akazanza mukavuna vuba. Hariho rero abasindagira. Yamaze kubona ahantu bakongera batya. Apfa kuhashikira gusa kakikaragira. Yagakaraga mutima ukamusimbuka mwasaga kanuka. Si wowe guma hamwe. Buri ibisubizo by'Imana biza nk'uko umutima wawe ungana mu kubyakira. Nshobora kuguha amavuta bwa mbere ngo uguhe ijerekani. Ntabwo yakora iryo kosa. Fata ikoroboyi gura mu gasashe ubanze uyamenye. Ibanze yakwigishe. Naho ubundi guha ijerekani ari ya mbere wayoga. Imana yacu. Imana. Kamatora ndagatahanye. Twari twagiye bambwira ukuntu nta kintu gihari, bambaza uraryamisha hehe umugeni, bampanjagaje. Nanjye banzongeza nkabwa ntako ngira icyo mbabaza. Munda kuntesha umutwe uyu munsi nta mutwe. Munda kuntesha umutwe ngo ndaryamisha umugore hagana hehe. Isaha yo kuryama yari yagera. Kuki murimo kuncumuza ku Mana? Muritewe n'iki? Ntago isaha yo kuryama iragera please. Kuryama haragera Imana yampaye uburiri. Kuko nayize isaha baryamiraho umva se. Nubwo mu ijuru ariko nayize amasaha baryamiraho. Nintesha umutwe rero. Usimane bigihe abantu baryamira. Ubu simpaye umugore n'uburiri igenda ni. Bijya menya ibihenda. Bijya menya gukompara ibintu mutunze. Umugore n'uburiri igenda siniki. Aha. Matora sinyibonye. Ubwo sintashye. Biragenda biza rero. Turagiye tugeze mu rugo, turakoze ubukwe. Kabanasize nta gafanta na kamwe gahari, habe n'icupa rimwe rya fanta. Kandi uwo mwaka muri 1988 umuntu gutwerereye nyinshi. Yagutwerera gafanta enye akazizana muri ambaraje y'uburere yari iriho karandiriye. Muri kirese mwari muhari murabizi. Ambaraje y'ubururu yariho karandiriye. Niba hari abantu bayibonye icyo gihe bari bariho. Ni yazikiragamo ko renye akaba gutwerereye. Ha muntu agatwerera undi kaziye. Icyo gihe fanta aguraga 21. 21 francs. Akaba gutwerera ngahe 80 nangahe 8. Yakabya agatanga inote y'ijana n'amafaranga 5 agutwerera fanta zingahe 5.
hakabaho ugiye agasaba igikweto cyashizemo amasabune akaza arambikamo akakuzana ngo aratwerereye. Nasize rero nta uranzanira nimwe, ariko tugeze mu rugo mwokagira Imana, umwana w'umukobwa nari gushaka aho ngaho, hanyuma bigapfa Imana ikabyica, guhendahendesha gukora kuri table d'honneur. Nicyo namuhoresheje, ndamugoragoza uzakora kuri table d'honneur ku cicyo ngaho. Ibaza nawe Jose byahindahenda umuntu. Nuko ngeze hano hari fanta, hari fanta, timwisekura hari fanta, mu ntebe hari fanta, munsi y'urutara hari fanta, ubumva nawe. Nuko ntago ari ukora amakazi, nuko ugenda abantu zahirimye munsi y'u baraseriva ngo bijye kuba saa 10. Ubukuru bwa kera saa 10 bwaba bwurangiye, z'umugoroba bijye kuba saa 10 yuko ugenda gusoza. Nkaba hariho aho hantu nyine nashyingiriwe, nahavuze ubutumwa muri 1985, nari mpafite ivuga butumwa, ibyo twita icyumba, ahantu utangiza ivuga butumwa ari ngiro y'umukavuna. Noneho umwe mu bantu bahiraniye bwa mbere aranyegera aranyongorera, ubwira akananyongoreye, nimuduhe urufunguzo tujye gusasa, kuko hari umuntu Imana yaraje ku ijoro imutegeka kugukorera igitanda, ubu nibwo kirangije. Sicyo naburaga igitanda kirangiye sangahe? Ubwo Imana yari yakererwa, baryama sangahe? Muyimbere icyubahiro mumvaneho ibintu genda. Kamabwira, ntabwo mwabana nayo nkanjye nkuko nanjye ntabana nayo nkamwe. Icyo mbigisha uyu munsi kibakukiremo, buri muntu agenda amenya uko abana n'Imana kandi ayizere nk'Imana y'inyamaboko. Nta bindi ni kubabaza nabyo byakira. Ujye tumva nyibabariza ntacyo, ubwo ari umbabaje ntacyo. Ujye ubanza making sure ko ari irimo kukubabaza gusa, kuko yo yarensanga ngo ni kandi niyo yomora. Niba ariyo rero yireke, ayiwe aho izazije yose. Ngiye kwikora ku mufuka ngo bahuru urufunguzo, umva umutima urambwira ngo kose ko materna yiguriye mu nzira ikabuga, bana ari umuntu uri buyirambure hasi none n'igitanda kikaba kije, abantu waboheza byose bakagenda kwisasiremo. Negera sheri wanjye, harya mu bintu wazanye wewe ko ariyo yayo oro hase mwako namwe nimureke gusakuza nongorera umusheri. Mu bintu wazanye wewe nta mashuka arimo kuri rusaya cubaze, kuri tubita uzana gafunguzo kaho bibitse bajye gusasa. Si ibyacu none amashuka ayabitsemo ari muri waiting room, ategereje mwe iki. Ubwo nahise mvugana n'uyoboye ubukwe, mbabwira ko bashyiraho abantu babyina n'amayogi n'imigara byose, ya modoka ndayitanga ijyana bagiye hakurya ku nzu, kugira ngo hatagira amatora bavana mu ibuta abantu barora. None imodoka ijyana abashashi, ijyana amatora, ntawamenye ibyo dukoze ibyo ari. N'ibishyingirano byose biragenda. Ibintu byari hehe mu ivari ry'umugeni arasasa. Ashaka kubabwira ko yamara isaha yo kuryama yageze, icyumba gishashe. Ntabwo rero ikererwa muzayisebye, ni isaha yayo iba itarajya. Rero turasoma ijambo muri Matayo igice cya 5 umurongo wa 14, tumanuke tugere ku murongo wa 16. Dusome. Muri umucyo w'isi, umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha. Ntabakongiza itabaza ngo baritwikirize intonga, ahubwo bareshyira ku gitereko cyaryo rikamurikira bari mu nzu bose.
aba ari ko umucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaza so mu ijuru. Haleluya, haleluya. Ijambo dufite uyu munsi ni iri jambo rivuga ngo ni gute wabera umucyo mugenzi wawe, ni gute ku bwawe mugenzi wawe yagenda habona. Haleluya, haleluya. Muri minsi kuba twara ibinyabiziga, murabizi ko hari igihe muba mwagiye nko mu bukwe umuntu agahisha amatara. Bibaho se? Nagiye ahantu mwari mwagiye mu rugendo, wowe n'uwo mutajyanye rwose uri muva za Cyangugu mugiye kwinjira Nyungwe, yahishije amatara yose amaremare n'amagufi. Ashobora kubwira tumva ndagusabye mfasha ne kurara ku kitabi. Ni ku kitabi hajya no nyuma y'igisakura, mu gisakura. Ndavuga uri muturuka yuza ntanga. Mushyira imbere ugira ute umurikire. Umuntu ushobora kumuvana igikongoro umumurikira akaza mukagera i Kigali mucaniye. Yego, mu myaka yashize abantu bajyaga bakora amakosa batabizi bakarahurira no muriro. Ikitwaga electrogaze kiza kubahana kirabica. Ariko ndagira ngo tuvuge kuri ijambo ryo kuba umucyo wawe ukwiriye kumurikira n'abari mu mwijima ku bwawe bakabona Imana je. Aya ni amagambo amwe mu Yesu yigishije bwa mbere. Aya magambo mureba y'abahiriwe akomeza hariya hepfo niyo predication ye ya mbere. Izingisho zigishije ku musozi bita Kaperinaumu uri hejuru y'inyanja ya Tiberiya, ariyo nyanja y'i Galilaya. Ayo mazina yombi nayaye burya. Tiberiya ni izina ryayo nkuko tuvuga Muhazi, ariko inyanja y'i Galilaya nkuko tuvuga mu kiyaga cyo mu Burasirazuba. Aha rero avuga ijambo aravuga ngo muri umucyo w'isi, umudugudu wubatswe mu mpinga y'umusozi utabasha kwihisha. Avuga ati nta muntu wakongeza itabaza ngo ahindukire ritwikirize iki intonga. Intonga rero ni intebo. Ati wese uko yabigenza ahubwo yaritereka mu mwanya waryo ndetse hejuru cyane kugira ngo rimurikire abari mu nzu bose. Imana ishimwe. Haleluya. Ndimo nsengereza inyigisho nibwo nibutse ko cyangwa se wenda n'Imana yanansuye irabinganiriza irabinyibutsa. Nibwo nibutse ko buriya umucyo waje umwijima wari uriho. Wagira ngo umwijima wahozeho uko isoma itangirira usanga ariko bivuga. Mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Yego, isi yariho ubusa ngo umwijima utwikiriye inyanja, noneho hejuru yawo umwuka wera agenda hejuru y'amazi muhengeri. Bimeze nkaho umwijima uri mu kintu cya eternity ukuntu, kuko kuremwa kose kwabaye wowe wari uhari, ntabwo wowe waremwe. Please munyumvirize aho ngaho, wo ntabwo ubona utararemwe. Donc depuis le commencement, mbere yuko ibiremwa byose bibaho wowe wari uriho. Cyo kintu napfuye nawe. Noneho ngo Imana ku munsi wa mbere wo kurema, amen, irema umucyo. Imana ishimwe. Noneho wa mucyo iwita amanywa, wa mwijima iwita iki ijoro. Mu rindi jambo wari uriho usanzwe uriho ariko udakora muri nta gahunda yo gukora ufite. Noneho iremeye umucyo, amen, ibihaye ikintu cya shift cyo kwimukirana. Wa mwijima we kuva ndemye umucyo, umucyo nuza ujye uhunga, amen. Ariko se iyo umwijima uhunze umucyo, kuko umucyo uje munkurikira aho hantu, kuko nasanze hari isomo rikomeye cyane mugomba kwiga. None se iyo umwijima uje n'umucyo nawe urawuhunga, aho hantu uvuze ngo oya ninde? Ndashaka ko umuntu uvuga oya aba ashaka kubidefanda. Nkuko umuntu ajya gusoma igitabo cy'akidefanda cyo utagudefanda memoire, kubize murabizi, urakidefanda ukabisobanura pe.
abadoktori baraho ngo n'abamasters bose n'abametre bose n'abaprofesseur bakafata bien ni munsubiza nshuti zanjye no ntabwo turi mu mwijima. Umwijima uhunga umucyo, urakoze cyane, ariko umucyo wo ntabwo ujya uhunga umwijima bya burundu, kuko twebwe abakunda umucyo turanawihimbira tukanawurema. Ugasanga umuntu arazuguza igishirira ashaka iki burya, ashaka umucyo. Ugasanga umuntu agiye kugura itoroshi, ugasanga umuntu aguze buji, ugashaka ibishoboka byose ngo ugume mu mucyo. Haleluya, haleluya. Nubwo umwijima uje ariko wowe ugume mu mucyo. Ibyo biturutse ku kirero, biturutse ku ijambo Yesu yavuze hariya abwira Nikodemo muri Yohana 3, aramubwira ngo ukora ibyiza wese ngo uwo muntu akunda umucyo, kuko abashaka yuko ibintu yakoze bigaragara ko byakorewe mu Mana. Ariko abakora ibibi ngo bakunda umwijima kubi. Kuriya dushakisha ngo tubone umucyo kandi bwije haje umwijima, yego komera mama, ni nako abakora ibibi bashaka iki, umwijima kugeza ubwo banawiremera. Sinzi ko mucyumvise. Abajura iyo bashaka kuziba ahantu, ayo makuru ndayafite, babanza gutuma abantu cyangwa bakiyizira, akamena mpure yo kwibaraza hariya agataha. Kanya kaza gutuma umuntu umenere n'inyuma y'inzu hamwe, irireba inyuma mu bikoni rimenere, naho bwari buzi iryo joro. Aragira ngo aho bazira hose basange urugo rwose ari obscure, utabona, duzimye. Rero kuva twaba abana b'umucyo, dukunda umucyo, tugendera mu mucyo, tuba twumva twifuza ko icyo dukora cyose cyakorerwa mu mucyo, ngo kigaragare ko cyakorewe mu Mana. Haleluya. Nafashe urugero nshaka kubaha. Yengo bako mwahoze muririmba ntihacyuza hano mubwire, ngaho simugire do iyizire shana nubwo wambaye igikanzu kirekire ntacyo kugikurura byakugwa, uravuduka nabi. Kandi uzingira ngo haze uwo bitagura, none urabona bintu. Ndimo mwereka ukuntu tugicana amatara mu rusengero, umwijima wari uri hano wiyaranje uhungira inyuma y'amabafu, yego, undi ujya inyuma y'ingoma, yego, undi nguriya hirya y'uriya mwana wicaye hano buriya kare muri kamunyenyeretsaho hirya y'uruhari. Umwijima buri gihe iyo umucyo iyo umwijima ubonye umucyo buri gihe uriyaranja. Ubu ntimure nsi intebe mwicayeho inyuma yazo uriyo mwari byiza, ntawe urebayo aho nibagira ngo rero ko ibyo mvuze ari ukuri, usanga atari byo sera. N'inyuma y'akabati, n'inyuma y'intebo, muzabirebe. No hirya y'igitanda buriyo, no munsi yacyo buharima. Cyane cyane umwishi wigira munsi y'igitanda, burya muryama hejuru y'umwijima. Nuko nyine namwe muzimya uko mushaka, ariko mutazimije. Hari abantu ngo badasinzira batazimije, bariho ndabizi ngo itara ricyaka ngo ntiyasinzira, ariko hari n'abasinzira yaka n'ameze nk'aya projecteur yaka kandi bagasinzira. Umva iki cyo kintu kivuga mu buryo bw'umwuka rero. Haleluya. Umucyo ufite puissance, umucyo ufite ububasha n'imbaraga n'ubushobozi byo kwirukana umwijima, yego, ariko umwijima ukaguma hafi aho, ngo umucyo niwibeshya
niwibeshye ukazimaho gato umwijima uhita ugira ute uprofita wababwira umwijima uri munsi y'intebe zanyu mwebwe nta makuru mufite waje ukarebaza do bari wuzuyeyo kandi uwo nguwo ntabwo waharamukiye nuje mu kanya tucyumvikanyeho ariko ikintu cyantangaje haleluya umucyo wo iyuje amen nako iyo umwijima uje umucyo wo ntaho ujya kereka ku badakunda umucyo ariko ku bakunda umucyo turawugumana navuye iwanjye habona turava aha habona tunda tugira iwanjye habona dinjira iwanjye mu rupangu ndora mbase mwebwe suko mwese ukora nushaka ubutaha rugende naho araka cyangwa inyakariro cyangwa kampegeka maze umucyo ni ubuzima bw'umwana w'Imana mu buzima bwacu dukunda umucyo twanga umwijima niyo umwijima uje tugira ubwoba nicyo kiburanga umwijima utera ubwoba ugenda mu mwijima wese yikanga ubusa muzi ibintu bitabaringa muri mwe harababizi ninde bikanze baringa muri mwebwe namarido ubwasetse yarabyikanze se wowe ubwasetse yarabyikanze nawe noneho kunyemerera hisa tembagara burize mu kintu kimusekeje yibutse ko yikanze igishyitsi igitangaje baringa ushobora kuyikanga kandi uyikangiye ahantu ho rujya igishyitsi kiri kwa nyogokuru wawe haruguru gutya haruguru y'inzu cyangwa hafi y'igicaniro cy'inka icyo gishyitsi urakizi ko kihaba ariko kuko gusugezeyo hatabona bwakwiriyeho wakira uti mwizina rya stock wewe none kitavuga kuvuze ubwo kitavuze ntago ari umuntu tu wagatsindwa n'Imana we Imana ikundinde sye wabona kitenganye guteko sye nibuze ko ari cya gishyitsi mbese ujya kubyibuka wavuze amagambo wakomesheje wakabukiye hasigaye gushyira ikiganza ku munwa watewe n'amabuye sha watewe n'amabuye trebye wamagiriye wakomereye uzi ko umuntu w'umugabo yikanga umutumba wo mu rutoki kandi waciye igitoki ari wagiciye pe kumwe wagice gitema gutya umutumba ukunama gutya noneho ntuvanemo nkatwe tuyigaburira inka rero nyine uhita urekera mutibazaza kutwara nyuma noneho wajyamo nijoro niko sha igihe mwanyiriye ibitoki mwo kaburi inka mwica niko wakatsingwa n'Imana niyo wabimaze kandi wabwira umutumba ari we waciye igitoki ku manywa muri jambo mu mwijima ibikangisho biba byinshi ariko ku mucyo dushira ubwoba Imana ishimwe iyo mpamvu Yesu yavuze ngo haleluya ugendera mu mucyo ntazasitara ungurikira ntazasitara na hato haleluya Imana ishimwe cyane Yesu adufashe cyane umvira ijambo yavuze kuko natanze abanyango ndi bukomeze kwigisha nkuko nabivuze iri jambo Yesu yavuze haleluya nuko yavuze ngo akiri mu isi n'umucyo w'isi amen haleluya ikindi aravuga ngo uwo mwijima abadashaka umucyo umwijima uje ntibamenye ko umucyo waje bagumye kugendera mu mwijima ngo ariko abantu babonye umucyo bakawemera bakawugenderamo amen ngo bafite umucyo iteka mu mitima yabo Pawulo agiye guhugura abakora Abaroma igice cya 13 cy'Abaroma aravuga ngo mwigane imirimo myiza mugire ingeso nziza nk'abana b'umucyo Imana ishimwe Pawulo arikira Abakolosayi arababwira abatsanike bambere aravuga ngo mwebwe ntago muri abo mwijima ngo uwo munsi uzabatungure tuhasome mwumve nshobora no kuri guhagarikira ahubwo kugira ngo nsige wa mwanya Abatsalonike
ba mbere 5 umurongo waho wa 4. Urwandiko yandikiye i Tesalonike rwa mbere igice cya 5 umurongo wa 4. Umva uko yababwiye. Yarababwiye ngo ariko mwebweho mumbare mbere ku murongo wa mbere. Ariko bene data ibyibihe n'iminsi ntimugomba kubyandikirwa kuko ubwanyu muzi neza yuko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'uko umujura aza nijoro. Ubwo bazaba bavuga bati nta mahoro nta kibi kiriho, nibwo kurimbuka kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite, kandi bazabasha kubikira na hato. 4. Ariko mwebweho bene data, haleluya, ntimuri mu mwijima ngo uwo munsi uzabatungure nk'umujura, kuko mwese muri abana b'iki b'umucyo n'abana b'amanywa. Haleluya. Ntiturabe ijoro cyangwa ab'umwijima. Nuko rero twe gusinzira nk'abandi, ahubwo tube maso twirinde ibisindisha, kuko abasinzira basinzira ryari ninjoro, n'abasinda bagasinda ninjoro. Ariko twebwe ahubwo turaba amanywa twirinde ibisindisha, twambaye kwizera n'urukundo nk'icyuma kingira igituza, kandi twambaye ibyiringiro byo kuzabona gisa nk'ingofero. Hano hajemo amagambo, hajemo umucyo, hazamo n'amanywa. Nimuve muri murebe hano no ku matelefone hafi, hajemo iki n'iki, umucyo n'amanywa. Kugira ngo mubyumve neza, mwifashishe rya jambo rya hano muri Zaburi, aho yavuze ngo ijambo ryawe ni iki, ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ukaba n'umucyo umurikira inzira yanjye. Yego, ta parole est une lampe, ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ukaba n'umucyo umurikira inzira. Urumva ko ibigiye gusobanura ibyo navugaga mu kanya kashize twari dufite iki, twari dufite amanywa. Yego, nuvuga ko umucyo twari dufite icyo gihe ntitwawita n'umucyo dayeri kuko yo yari amanywa. Ariko mu kanya amanywa agiye yije, twebwe ubwacu dukereye iki, umucyo. Naho bitandukanira rero, twebwe turi abana b'amanywa, ntituraba ijoro, kandi turaba umucyo, ntituraba umwijima. Bivuga ngo niyo amanywa agiye, umunsi wose wo uba uri éclairé, uba umurikiwe n'iki, n'izuba. Ariko niyo amanywa agiye bwije, twe tugumya gushaka uko twaguma mu mucyo. Ijambo ryawe ni itabaza ry'iki, ry'ibirenge byanjye, ukaba n'umucyo umurikira inzira yanjye. C'est une lampe. Itabaza rero ni itara, nukuryitwaza ngo rimurikire iki, ibirenge. Itabaza icyo rikora, rimurikaho ibirenge bigeze, ariko umucyo wo ukwerekana kure. Yego, ku manywa uburebana kure, ariko turakoresha iki, turakoresha itabaza ngo tudasitara, tumurikira ibirenge, tumurikira intambwe gusa. Ariko amanywa yo atwerekana hehe, na kure. Twebwe abana b'Imana dufite amahirwe, haleluya, kubwo ijambo ry'Imana twakiriye cyangwa twumva, dufite amahirwe yo kudasitara ku bisitaza biri plus proche, very near. Yego, kubwo ijambo ry'Imana nk'itabaza rishobora kutumurikira ntidusitare ku bisitaza bya hafi aha. Ariko si icyo gusa, amen, ahubwo dufite n'amanywa atuma tureba ibiri kure. Niyo mpamvu duhishurirwa, niyo mpamvu umuhungu agushaka akakugenda akakwiziringaho, akaba nk'inkuru, akaba nkakwiziritse ku muhoro, akakwandikira message, akagushyira kuri Instagram, akagushyira kuri Twitter, akaguhanjagaza ntusinzire. Ninjoro wajya kumurota ukamurota ari imbwa rwose y'impigi yambaye inzogera. Ubwo waba ukimwemerera urukundo? Oya, tuvugane ukuri. Dara ukuntu yifashe. Niko urumva Imana yacu, ubwo iki Imana ibikoze. Imana ntabwo ibikurinze ibisitaza byo kugusha mu cyaha gusa, oya kugusha mu busambo cyangwa mu cyakindi, ahubwo inakweretse nuko urugo rwazaba rumeze nagushaka. Ikweretse ko azashurashura, azarara Gasogi, naza ukarakara ajye kurara i Bugesera.
bakuzanira umwana uvuye i Murambi nucira hasi baza n'uvuye ku Cyasemba kampo maze umva satari mbwa impege yambaye inzogera aribyo uko wamurose niko rero niyo mpamvu iyo birenzeho uhura n'ingaruka z'uko utarebye iby'umucyo wakweretse. Turashima Yesu turashima Yesu ko twereka ibiri hafi n'ibiri kure. Ashimwe rero, ashimwe, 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 ashimwe. Itabaza ry'ibirenge byanjye ariko ni n'umucyo. Haleluya. Itara bagita mu Kiswahili itara nuko nyine ya miguu yangu tena ni mwangaza wa njia zangu. Haleluya. C'est une lampe à mes pieds mais ni n'umucyo muri kinzira yanjye. Duvuga ngo abantu bakijwe neza mukamwarihanye neza mukakira Kristo Yesu mu bugingo bwanyu nta kibazo cy'ubwire dufite. Hari abantu b'ugahanga bahimbaza bavugije pendo mama we bafashe position zose disirimba twabicikirije dore ngaba jugu ariko umuriro utuburiyeho tukiri naha tutarasohoka umuriro utuburiyeho abantu batana amasakoshi hano wababara atwawe nabande. Hari uko haje ibirara by'iwawa nibyo baturekuriyemo ni imfungwa z'igikondo kwa Mironko batuzaniye ari zaho zanga ari ibintu bivuye kwa Kabuga hari byinjiya sabari barahanga umwijima uje gatoya amatara kazima ajya kuvuga kumva arimo aragufatanga harya afata ariko urujujije kwera uri igisabo kabisa uri igisa ngo aha umwijima si ikintu umunsi umwe navuye mu rugendo jewe n'umushoferi wanjye wari untwaye turatashye nari mvuye ahantu ndibuka muri kino gihugu ariko dutahabwije naratangaye nsanga umwana w'umuhungu uririmba muri korali ahantu nayoboraga yegamanye umwana w'umukobwa ahantu mu Mibirizi. Murebe ibiti bijya ku muhanda bya Kasiya ibi byose byunamye ku giti kinyoni birirwa baconga babiteye kugira ngo umuhanda ubone mu byo bw'umuhanda biriya biti byerekana umuhanda kuba koresha umuhanda biriya biti bituma amatara atamurika akamurikaho doko bituma utavuga ngo umuhanda ureko nk'ubuze. Abajya bagenda mu mihanda yo hanze mu bindi bihugu bira by'ibihugu by'imirambi gutya itariho n'ibiti barayirenga imihanda ariko n'ibiti byose dutera ku mihanda bituma ukontorora umuhanda neza. Ça largeur, ça longueur, ça hauteur. Noneho nsanga yamwe gitariye maze hari ibintu badukanye yemwe bana ndashaka gwino dore kuki waheza abandi arohereza abandi do sanga wabakubita amatara uryo bakwisa amatara maremare ati nkengereza bankunkengeza gute akamwikinga inyuma kabakubita amatara urumva ukuza uragenda umugeraho nawe agenda muzunguruka uramureba agenda muzunguruka cya urareba utambuka utabonye umukobwa uzi ko nabonye ariko naringiye kuvuga ibintu sinari kumukira. Niyo mpamvu baguze ibi bipira by'ingofero ntago ari wowe mukobwa wanjye no umva mukobwa ntago ari wowe nshaka kuvuga si wowe n'ukuri. Donc bari abana abakobwa bajya kugura iri cyano ry'imipira hari kugira ngo apfuke atya urabyumva apfuke asigaze hano nkaho abajandawidi none umurika we kumenya umuririmbyi wabonye kandi ngo nicyo gihugu kigenzi cya mukubakubye
nacyo cyambaye nk'urwo rupira, byose byabaye ibijanjawidi. Ntabwo umenye niba ari uwahoze avuza ingoma, ntumenye niba ari uwacangaga sente, ntumenye niba ari uwacangaga gitari, bazi cyangwa solo, bose pe baguhejeje. Agapfukamunwa karabihuye bagashyizeho, n'utarwaye ibicurane ashyiramo. Ubu ngubu twa turi twose muzi twabitse, abana bahungu baratubitse ngo dukoresha haje umwijima. Nshuti zanjye bene data, tuzagendera mu mucyo, tuzatahira mu mucyo, tuzabaho mu mucyo, kuko ngo Yesu niwe mucyo waho. Haleluya! Yesu niwe mucyo waho, aho tuzatahiza. Ariko ijambo ryamfashije cyane ryo kuba twebwe ngo abo umucyo, tukaba n'abamanywa, ngo don't worry kubigendanye no kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo, ngo nimuhumure ntabwo umunsi uzadutungura. Uzatungura abasinda kandi basinda ryari? Nijoro. Uzatungura abasamara kandi basamara ryari? Nijoro. Yego no kumanywa barabikora, woroha se, ariko burya kumanywa iyo babikoze bishakira umwijima, nabo barawurema. Bawurema. Za chambre noire se ntago zibaho. Black room. Mwibwa ku chambre noire se zikoze zivuga. Chambre noire ni ibyumba bagize umukara gusa, bakabitera irangi ry'umukara, plafond y'umukara, ibintu byose ari umukara. Beke Yesu adufashe cyane. Ariko mu gusoza dusoze kuri ako ntabwo nshoje, ubwo turekeye aho ngaho. Dusoreze kuri ijambo rivuga ngo mwigane Imana nk'abana bakundwa, mugendere mu rukundo. Amen. Kandi ubwo mwahindutse abana b'umucyo, nimwere n'imbuto z'iki? Z'umucyo. Niba twarabaye abana b'umucyo, amen, produisons, twere n'imbuto z'iki? Z'umucyo. Ntihakagire imirimo y'umwijima itubonekaho, kandi turi abana b'iki? Umucyo. Nshuti zanjye, ndababara iyo numvise ingeso mbi ku muntu witwa akorera Imana. Iyo numvise ingeso mbi ku muntu ujya uhagarara aha, umunyabyaha gukora ibibi kwe ntacyo kujya kuntwara cyane, ko nibyo bakora, sibyo? Ngo bakora ibyaha nk'uko isayo izikura iki, nk'uko inyanja izikura iki? Isayo. Ariko ndababara iyo umuntu witirirwa izina, wavuze iri zina, wahimbaje Imana, wayibyiniye, wayivugirije ngo nka hano, wayihimbaje ko akunda abasanze aha, iyo numvise ngo uwo muntu aracyatinyuka gukora icyaha. Yohana yandika yavuze ngo iki mu nzandiko ze? Yaravuze ngo bana banjye, haleluya, icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi. Nta wabyawe n'Imana ukora iki? Icyaha. No! Mufite ukuntu mwatangiye kwibatiza, namwe abanyabuntu babagezemo. Abantu bigisha igisho umuntu barageze hano. Abanyabuntu. Ubuntu bw'Imana ngo butangaje, ngo rwose ngo mwikorere ibyaha Kristo yabirangirije rimwe. Ngo ibya kera byarangiye, ngo n'iby'ubu ngo nibizaza byose yabirangirije hehe? Ku musaraba. Ngo tubyikorere, ngo turabikorera mu mbabazi za Kristo. Under forgiveness. Turi munsi y'imbabazi mwebwe mu bipfanye nta kindi. Yesu arahari. Bibiliya iravuga ngo ukora ibyaha ni uwa Satani. Guherera mbere na mbere ko Satani akora iki? Ibyaha. Ariko wabyawe n'Imana ntakora ibyaha, ngo uko imbuto y'Imana iguma muri we. Haleluya! Mana ishimwe. Umukiranutsi wa Kristo wakijijwe, icyo nzi kimubaho ni ukwanduzwa gusa. Aranduzwa gusa. Kandi uko yandujwe kenshi cyangwa gake, ni nako Yesu amweza. Mugomba gutandukanya ibyo bita sanctification, justification, purification. Twarababariwe, turatsindishirizwa, yego turezwa. Uyu munsi
munsi wa none abamaze kubabarirwa ibyaha tugakizwa ibyaha dushobora kwanduzwa gusa Yesu akatweza. Icyo gihe bitwanduza biba biturutse outside, hanze y'imibiri yacu. Ntabwo aribyo dukora bivuye hehe? Mu mitima. Ndumva musobanukiwe? Urumva muhumbize? Icyaha kiragambirirwa kikaba mu muntu kigategurwa. Ubu bujura bwo kwica umuntu, bwo gusambana, hamwe ngo iki gusambana ntabwo ari gusitara we zabaze ngo kujya gute kunyerera. Ubwo kire tunyereye nko kuri jari ukagwa mu gasyata muri ruhurura, ukava kuri jari ukuza kabuno, ariko wanyerera ute? Ikintu kikuza mu mutwe ukagitekereza, ukagitegurira, ukagipangira, gitangira kuza nta muntu ufite. Munyumve neza, gitangira kuza nta muntu. Mvuze ngo iki? Nta muntu muzabikora. Yego? Icyo gihe biba bikitwa mu Gifaransa byo twita les besoins sexuels. Besoin. Need. Nabyo bise. Nese need na desire bitandukanira. Ngaho hose mu nsubiza. Si icyo gihe cyo bise ni mukize. Need na desire. Desire ni icyo wifuza ukireba ukuzi ko wakibona. Needs ni ibyo dukenera. Mu Gifaransa twita besoin, ni ibintu bikenerwa mu buzima. Abize ekonomi. Amazi, umuriro ni besoin. Ibiryo ni besoin. Ni ibintu bikenerwa he mu buzima. Bira bintu rero bitangira kuza ari besoin. Nta muntu wabyihorera wabituriza utakabukira ishyano, bigatangira kuza. Uwo mwanya bigahita bihera ku muntu, ubundi byo bihera ku bantu muziranye. Kiriya cyaha ni gishobora gutuma urarikira umuntu utarabona. Gihera kubo uzi. Nimwinjira muri biri erega nzagaruka hano. Yesu Kristo. This is only opening. Nibwo kambere ndanga. Tubwo hambonye. Uzabaze nabakonjeje nubwo amegiza. Buro nakinguraga. Ko nzaza. Umva mbabwire rero ikintu kibaho. Ako kantu ko kuba byabanje kuba ari ibyifuzwa mu biri bikenerwa, nyuma ugatekereza ku muntu ariko utekereje akaba muri babandi uzi. Nicyo cyabaye kuri Dawidi, Amunoni yifuze nde Tamari. Mwabyumvise aho ngaho? Nta muntu ukenera kiriya kintu ngo agikenere ku muntu atarabona. Hubwo uwo mwanya umutima ugira umuntu umwerekezaho mu baririmbana. Aha. Ngatangira nzamuturuka hera. Baririmbana, abari mu rwigi imbere ndi mu rya kabiri. Nzamuturuka Imana yanjye. Kwazi ko ndi umunyamwuka se. Kwazi ko ndi umunyamwuka. Zabihera hera. Okay. Reka ndambwiye ko narembye. Ko narwaye naheze mu nzu, nabuze no amazi yo kunywa. Ndamuzi yitanga kubi azahitaza. Ubwo rero naza nanjye nzamusindagiriraho hoshi nta kintu. Urumva rero umuntu uzagusindagiriraho siko Samunoni yabije kuri Tamari. Icyaha kirategurwa kigaha umuntu umwanya, mukandikirana mukavugana igihe, nubwo wowe utazi icyo gushakira ariko agusaba ko muzahurira ahantu nawe ukaburira ukansi. Tata we nubwo bujipa bwanyu abo ni abashyiramo nibura nka koboyi nk'eshatu nk'izo nabonye abagore burirana Jaguar yogiye Kampala njoro na za Trinity. Nubwo wabona yakenyeye igitenge agashyiraho na bubu n'iribaye, burya harimo amajingisi ngayo. Nkaho uri muri ayo ngayo n'ubugutiya ngaho. Noneho uranyumva neza, ubwo araguhamagaye nawe uragiye, sinyokora umusuye si so wanyu ngo sugiye. Tuvuze kuri buri bugiye mu gihugu ko Rwanda mu buru ubwenge buri busuye nde n'umushumba sugiye kwa Sakramento ni penitensia se n'abapadiri ko numvise ngo babamaze ko n'abashumba harabo ndimo kumva bakora ibyo bintu narabamenye. Ariko turi mu biki mu byo? Nimumenye kuko mwaba mu mwuka gute
nubwo mwaba mwuka gute ungana nk'u Yerusalemu kuri Pentecote, muva mu mwuka mugasubira hehe mu mubiri. Ndetse uriya muntu wabonye ari mu mwuka cyane, burya inshuro wamubonye ari mu mwuka yaravuye mu ki mu mubiri, nimwe yirirwa nimwe aramukira, nimwe arira nimwe anywera, niho yirirwa muze mubona. Wamubonye ari akantu k'akabatsi gutya kamutsibuye gutya kugira ngo ari mu mwuka. Ngayakora jahe ba ndashaka gusoza mbabwira iki kintu. Igisebe ni igikomere kitavuwe, bita mu gifaransa blessure. Blessure ni igikomere, plaie ni igisebe. Ibintu byombi kwa muganga ntabwo babitereta kumwe, ntabwo babivura kumwe. Iyo umuntu yari afite igisebe n'igishaka kiba ari ibingibi by'ibituri bituruka ku mubiri, kwa muganga bakora ibyo bita traitement interne, bamuha antibiotique ngo yevacue microbe mu buryo bw'imbere mu mubiri. Mwabyumvise? Ariko iyo ari igikomere ugushwe n'igare, hari ikintu gigusharuye gutyo kuri ruseke, uragenda ibyo bita traitement local, nettoyage, rodaki, yego kapfuka taha. Ibifuko bitatu kaburi bayi mugabo 10. Ibifuko bingahe? Ukarasa uruti rwose. Ariko igisebe cyo uranywa ibinini bya antibiotique, n'ibyanga nureba nabi bakwandikira inshinge byo bita injection, tako bakujombe nimugoro ugaruke bashyire mu runda hangaha, hajya ngo razitinya guma hamwe kuva rwaye ibisebe kandi biguturukamo. Ubwo ari ibisebe biguturukamo guma hamwe uterwa inshinge 12. Uzazengera kwa gatatu gita kuko ufite ibisebe biguturukamo ntabwo wakomeretse. Rero Kristo Yesu ashimwe ko yadukijije umuze w'ibisebe, ubu ngubu atwomora ibikomere gusa. Haleluya! Yatubabariye ibyaha aradutsinjiza. Uyu munsi wa none atweza ibicumuro. Mwabyumvise? Utandukanye ibintu rero, nta muntu n'umwe utandura. Uyu mwene data yambaye ishati ijya kuba nk'umuhondo urebye, ntabwo twe twakita niko mukitse ngo ribeje aka. Aha rero mureba, aha mureba atireba, murahareba hatareba, ariko ngira habonye. Ubu ndimo ndamutunganyiza ahantu atareba, mukiza ibintu byamwanduje atabizi, nta n'uruhare abigizemo, kuko yanduye. Si umunyamwanda ahubwo yanduye. Ariko umunyamwanda we, oya, niba hari uwuzi hita umukurura wumve. Niba hari umunyamwanda uzi wamujyaho ugahungura, ubwo wahungura hagana he niko ishati nk'iyi yamaze kuba ibihogo, ubwo wayihindura wayihuha mugize. Ishati yahoze ari beje, iyo yabaye ibihogo ubwo urahungura iki? Iki kintu hari umunsi nanjye kukigisha, nshake umunyamwanda muzane hano nigisha araha rwose, niko bizamfasha cyane. Mbere cy'umuntu tutagikeneye guhungura no guhuhiraho. Yararangiye. Ariko uyu mwene data nkurikije umuntu yambaye, wituvuti, niki kikwanje, my God, niki bwana, la kugira ngo duterane nta kikimuriho. Ibi bice byose mureba utunganyizwa n'abandi, nibyo bisaba kugirwa inama no guhugurwa. Niba utemera guhugurwa nta bukristo ufite. Yabemera ugirwa inama, yabemera uhugurwe, abantu ubwaho utagenze neza, kuko aho naho utireba harebwa n'abandi. Naho gutahana aha hari umwuka wo kwigisha mwinshi, iteka tugira dutya mbabarira.
hari umwuka wo kwigisha nawe. Yesu ashimwe. Ndashaka ko tubanza tugasenga. Tubanze dusenga Imana. Hari umuntu y'amagambo yakozeho. Hari umuntu ushaka aya magambo amweza akamutunganya. Hari umuntu y'amagambo yahannye kuko n'ikijambo ry'Imana ryahumekewe. Ibi byanditswe byera byose nimunsubize byahumetswe kandi bigira umumaro wo kumuhanira gukiranuka, wo kumweza, wo kumutunganya, wo kumuhugura kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse rwose afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Ijambo ryaguhuguye, ryagucyashye, ryakwigishije. Enda ngusabe rero, niba utarakira Kristo Yesu ngo ukizwe, ukabumva uwo munsi utaranabayeho, kuko hari abantu bari mu nzu y'Imana binjiyemo gutyo gusa. Ubu hari abantu binjira mu nzu y'Imana gutya, bageramo bahasanga umushumba nawe utazi ibyo arimo, akaba aramubatije nyine, minsi mike akaba aramushyingiye, umwanya akamushinga kuranya no guhimbaza, akamushinga urubyiruko. Izo promosiyo rero uzamaze abantu ugasanga umuntu uhindutse ejo wari itabi ku cyumweru, mu kwezi kwa gatandatu akaba bishop, yareze itabi ku cyumweru gishize, nabwo kubera ko twatwinjiye mu cyunamo n'ibyo yikanze. None ubu ngubu ngo mu kwa gatandatu ngo bazamwimikara ngo abe bishop. Mwe ntimubona ko uyu mwuka uva kuzimu? Kuki mutari mu kuntu kuki mutabaza ukuntu umuntu ahomba mu kwezi kwa kane, mu kwa 12 akimikwa? Yahombye muri commerce, mu bucuruzi. December akimikwa. Icyo kuki mutakibona ngo mugikurana arize? Kuki mutabaza ukuntu umuntu tutazi n'amateka yo gukizwa ubwayo ntabwo tuyazi. Ntituzi how long time amaze muri byo gukizwa, ariko tukamwumva yimitwe ngo ari profeti, ngo ari apostle, ari yimika bari abantu, umuntu akabyiyita pepe. Ariko njye umaze imyaka 40 nkorera Imana, nta bishop nkeneye, nta zina rya apostle nkeneye, ni rya pastor ubwaryo bari imvuga mfitishwa, kuko nzi inshingano zo kuragira icyo ari cyo. Ijambo ry'Imana muri Petero bavuga ngo tuzabazwa umukumbi. Ngewe ubugingo bwanjye ubwabwo bwari bungoye kubucunga ngo buzagere mu ijuru, none hashyizweho n'ubugingo ngomba kuzabazwa. Mezami soma Yakobo 3 umurongo wa 2 basanga avuga ngo ntihakagire benshi muri mwe bashaka kuba bigisha, ngo uko bigisha bazacibwa imanza zirutse abandi. None umuntu aratanga ubuhamya gusabwa aho Imana yamukuye, yabona abantu bafashijwe akajya ngo numwigisha. Wabibwiwe nani? Niba uvuze ko Imana igukuye mu kiraro abantu bagafashwa, ubwo wahamije ariko nturigisha. Oh my God. Ubu hariho umwuka wo kwishyira hejuru cyane. Aya matitire ya profete mugira ngo yarariho? No. Uhereye hano ukabanza ukareba bitwa babamenya. Bano ntitwa babamenya. Uwa Asa, Natani wo kwa Dawidi, ukareba ukuntu aho babikuraga. Ukareba Yesaya nabo umunani 3. Byo bitari grand prophète 3-4. Ukareba 13 batoya, uhereye kuri Hosea kujya kuri Maraki. Ukareba ukuntu kugira ngo umuntu abyitwe byonyine. None umuntu ntaravuga ko n'imvura izagwa ejo ngo ni prophète. Uyu mwuka hariho esprit, hariho umwuka witwa ubwibone mu by'umwuka. Uyu mwuka Satani awushyiriyeho kugira ngo abayobya babe benshi. Abayobya babe benshi. Kuko niba ijambo ry'Imana ribuze uwari wese gupfa kwigisha, none Satani akaba arokirisa abigisha nka 70 mu kwezi, urumva arimo arashaka bajya gute? Abayobya. Kuko kuyoba gukomeye kubaho nabonye ni ukuyobera mu ijambo no mu mwuka. Umuntu waguye mu mutego bakamusomya ku nzoga atabizi, akaba ari yimise kubera inyota akaroha nka 7,
araza akatura. Yego, umuntu uguye mu cyaha cy'usambanye bimugwiririye, nubwo navuze ko bitegurwa, ariko habaho ukigushwa mu buryo. Nk'uwo mukobwa ugiye agasanga umuntu ngo amubwiye ngo yaramufite ubutumwa ngo yoherwe na Muyombo uba muri akagenda agafata ubundi butumwa butora ubwobohereje. Urumva sataguye mu mutego, urera aza yiruka akagira ate akatura. Ikikubwira rero umuntu waguye atabishaka abyuka vuba. Ibyo ni ibintu physically, ni ibintu biri physically, n'utwana nk'utu twirukanka yo kadakubise umutwazi ngo kakagwa muri koma keguka vuba. Kintu kikubwira umuntu waguye atabigambiriye abyuka vuba, ariko waguye yarabiteguye agwa nk'umutumba warwaye kaburi, umanuka gahoro gahoro nk'ipapayi ryarwaye mu nda hasi. Wawe ubyutse so ubyutse ishyano ngo rigirwe. Ngo kwateguwe ni kubi, kugwa muri ibi bintu ni bibi. Nk'uko Apolineri yavuze ni inyanja yo gumuhanga. Abyumvise? Yo mpamvu birivuga ngo bariya abantu mureba bayobya ngo nabo ntibazagaruka. Donc abantu bayobya umva umwaka bafite, yego, ntibazigera bagarurwa. Abayobya ariko fata Bibiliya pone mubwire jambo zumwe. Somera Timoteyo 2:3-15, Bambe 12:13. Timoteyo 2:3 umurongo 13. Hansomere wumve na mikoro ifite aho ngaho. Timoteyo rwa 2 rwa Timoteyo cya 3. Yego, fata mikoro, fata mikoro. Kandi abantu babi nabiyita uko batari. Kandi abantu babi nabiyita uko batari bazarushaho kuba babi. Bayobya bakayobywa. Umva, kandi abantu babi nabiyita uko batari bazajya gute? Bazezwa. Bazarushaho kuba babi, bayobya bakanayobywa. Yego, déboucher et faire déboucher. Bazayobya ariko banayobywe. Donc ils n'ont pas de la chance, nta mahirwe bafite yo kugarurwa. Ikindi nimwibukira muri ngo ugusha umwana muto murabo bicyamubera kiza kimukwiriye nuguhambirwa iki. Yemwe ko urusyo muraruzi. Oya tuvuga ntimumbeshye kandi urusyo muraruzi. Aho nuko ngo hana barwumviya uraruzima agomba se. Urusyo nibuye ryenda kungana n'iyi bafure cyangwa ringana nkayo, batereka mu nzu. Mu kujya kuruzana hagenda abagabo baza baruhirika, nta muntu uragwikorera. Nabyumvise? Bakaza baruhirika bakarugeza mu rugo, bakayegayeza gutya bakarutera neza. Aho baruteye ntabwo ruhava. Bene inzu barasaza rugasigaraho. Noneho ngo uwo muntu ugusha umwana muto umuyebeje mu byanditswe, umugushire mu by'umwuka, ngo ikimukwiriye no kumushyira urwo rusyo hehe kwijosi, ngo bakaroha hehe mu nyanja muhengera agacubira. Niyo mpamvu abantu barimo kuyobya no kugusha ntago bafite amahirwe yo kuzarengaho ngo bahave. Nyamara ikigutangaza, abakristo bayobya bo Yesu yabagarura, ariko ababayobya bo there's no hope. Barakurikira inshuti zanjye, murikira dusenga Imana. Niba hari abantu bumva bakwakira Yesu babanze bajye gucya ndebe niba hari abahari. Ndabona ntabo ari iteraniro ryacu risanzwe ry'abakristo. Niba hari ushaka kwezwa rero
gutunganywa, kugira ibyo bakosora kuri Kristo, bakamwitwaraho bati tubabarira aha n'aha, nibahaguruke. Icyo se nacyo muratinda kandi. Usenge Imana. Mana yacu ishobora byose, waduhaye Yesu Kristo ngo atubere incungu n'impongano y'ibyaha byacu. Ndagushimira ijambo ryawe, ndagushimira izi nyigisho, ndagushimira izi mpuguro n'izi nama utanze, ndagushimira ubugingo bw'abana bawe urimo kugarura, ndagushimira ko hari abantu ukebuye. Haleluya. Ndagushimira ko hari icyo uvuganye n'abana nk'uko umubyeyi avugana n'umwana we. Ibi ni byo kurya by'abana, niyo mpamvu washimye gukebura umukumbi wawe, abana bawe. Komeza ubarinde ibyonnyi, komeza ubarinde inyamaswa abantu, komeza urinde uruzabibu rwawe, ururinde ingunzu n'ingurube mu izina rya Yesu. Toro ryawe uririnde uribungabunge, kuko warambwiye ngo ahantu hose urashaka kuzahakura umugeni. Rero ufashe itorero, bana bawe bezwe, bana bawe batunganywe, zinyigisho bari bakurikiye, aho zabahannye, aho zabacyashye, aho zabahuguye, bumva uwo kwigisha no guhugura kwawe, maze ubageze ku rwego ushaka ko bageraho. Ndagushimiye ko bababariye, ndagushimiye ko batunganye, kandi kubimuye bavuye mu bwiza bagiye mu bundi, mu izina rya Kristo Yesu umwami n'umukiza wacu. Amen. Zaburi ya mbere.